Nshyashya ni uko ngiye nabumenya icyerekezo bagiyemo gusa Marine we yaje already. Marine yaje? Yeah, ari muri dushe yaje. Ubonye ameze ate? Aje asa nabi bya hatari. Nta kintu akubwiye se? Oya. Reka murebe na kiyosi. Meze neza? Yego meze neza. Komanda. Cyane. Meze neza. Ni nahangayitse mama isi n'ijuru. Uzi ko naje kugura agakunda. Urumva oya dadi buretse nkubwire oya buretse nkubwire yewe urumva nyine yashaka nyine ko ngo tuvugana ngo tugira gute ko tuganira dadi urumva noneho duhita twumva isasu nagiye kumva numva isasu numva biranshanze ketse wakubomora yibasi Mwesu niba narakubuje kugenda na Marine ngaho mva nk'ibibazo bawiteye. Nkimara kumva isasu nahise nguruka. Marine we baba baramufashe. Noneho muhaza umuntu w'ibikote muremure w'umusore ufite imisatsi yayo. Ufite dread ndabizi. Ego. Noneho abaraja aramufashe nyine araniga arambaza ngo umuntu turi kumwe agiye kundasa kugira ngo umuntu turi kumwe numvishe babaze gatatu ngo bagiye kumurasa kumva nta kwina ari kubigenza nahise nigaragaza kuba baratuye iki cyayi tayi nyinazo bahita batuzamura hejuru muri etaje hejuru tugezeyo nyine dusanga harambuye agakobwa k'inzobe gato gato Marine ubwo uzi yuko nageze hejuru nkahita nkurikirana na wa mu Marine wundi umwe wa none waje yiyita Marine ntumwibuka Marine hari undi mu Marine nawe wabaye kwa Gabi atari uyu nguyu uri hano hari undi naramwumvaga ariko ntabwo muzi ndashaka kumenya ni ikihe kintu uriya wa Madrid yakundaga kugarukaho cyane yashakaga password twari urumuri rumeze nk'urubogisi ukuntu ngo nimbahe ngo password Nasi ibyo ngibyo bizi gute wowe haruguziranye nabo wowe wamenyana na bari aba boss nyine nyine nange nahise mbabaza nti siyo password niyo barya bayigenza aba baba bankubitsa ikintu mu mutwe mba nituye hasi kigikiza nyine mbari urubunda sinzi ukuntu babigenje nagiye kumva numva pa mu mutwe wese imbunda urayize usko ninyariye ngo bakubise iki kimbunda numbaze ngo zaturutse he ntese ninyarira uri yari azirashoka Ndatuka. Ndatura seka. Ari nyari. No, ngiye kugarura ubwenge.
mbona Marine uriya wanjye apfukamye hari yinyariye sha yagize ubwo aho basugare we nawe nindugira ubwo wabwo wasanga ari nawe winyariye nyinshi kumurusha bigeze wumva silver box bari kwikanda ei bari kandi bigeze wumva bigeze wumva iri kwisona cyane rasonaga ivuga manishi nese dadi kuri guseka wira silver box bamo ibamo charger bamo amabattery nari nsuka amabuye yayo yashizemo buri amabuye yayo yashizemo ntago ayikanda ngo igire gute ifunguke babagabo bahise babona polisi bahita bigira abana beza ubwo batangira kutuganiriza naho nta kibazo kwa dufitanye urumva ubwo nyine twagize amahirwe tukimana nkimara kubona izo polisi nahise nkumva Marine tuganira umuntu twigendera mba twahise twiruka turiruka ndakubwiye ngo twaciye ahantu mu bihuru my friend uriya munsi sinzawibagirwa Jo akuragura birangije se? Yego. Arasigaye wo. Akantu umwe nyine. Oye tonteje tuganire. Nyine wumve ngo ntago nahinzi ko ibintu byose ari byawe. Kumva? Nabyishimiye. Nange ndaje mukoreraga. Umva ibyo ni ibyanyu nawe narakwigishije ne butarafashe nakazi kawe. Ahubwo nyibwirira isomo nagusigiye abanyeshuri banye ngo ubigishe bimeze bite? Sha nyine twize byabi byabi harya ni bice ni bice. Ingingo za ngingo twazisubiyemo dukorega izerisisi iwana ngende rise nanababimburira bimburira nahise mbabera wa mbere nyine ubwo ndagenda sinzi uko nagize gutya bamutanye n'umukobwa rero turabona kuri amuntu tutabyi bivuganyeho ndabwira ubu ngiye kugenda muterete mite mwemeza mite nyura n'akanimero urumva ubwo wacyanye nimero z'umukobwa kereka ndarenze mva kandi ko nari nkwigishije se ngo uba urugero nawe nkubwiye ngo utware nimero ziwe nyine bwari uburyo aya narabisibye ibyo bintu nari sumva nakomeza kubibikaho nyine kwari ukugira ngo nyine nkomeze mbemeze nyine kugira ngo nabo nyine babone ko ndi chef abandi se barabyize barabimenya abandi bo barabyize ariko cya gihungu rero abanye rwose biri kure ariko wenda uko iminsi izageza tuzatugenda tumwe ikiye cyo kinyi kimeze gifite mutwe nkahawe no Jeho randa murusha. Ara murusha so. Umuntu ubona urukundo ngo ngikibuno. Wese urubona nkanze. Wese kurubona ku muntu utagukunda noneho. Nabe nawe ni ikibuno. Kugibura ndubona ku muntu nge. Gusa ibibuno byose ubwo ashobora no kujya abona n'ibibuno by'inyamanswa akavuga ngo ni urukundo ibaze. Ibibuno. Jeho randa murusha ubwenge. Tone maze nkubwire. Kumva kanya nakanye ko kugushimira. Bikumva. Cyagiye bandungura ngega. Ubu none ugiye kuwanje kumva kabishye kwara ari nawe wa propose ya propose ari neza urugo rwo kugusa ngukuri ntabwo ndahenze ko wabyishimiye kuri nyine umuntu abari kurengeza ari kuri nakigira se we ntacyo gira eh uretse noneho tuzareba abanyaki kuri babiri babanye sugiye bagutunga imbona byari kugenda bite tate sohoka kira mu cyumba n'itunga umva uryambi basize uruhuke sibyo ya no urugendo rwari kugira ngo tuzagere ku byashyo byabaye ikibazo utagira ngo ibintu byose avuze ntabwo nabyumvishe kiki yashatse kugufata ku ngufu bivuze ngo rero ntabwo umukene yanga uranyumva kuri kunyumva uru n'urugo rwanjye amategeko yanjye simushaka ngase naguzongera kumukenera akazi ke karangiye kandi mishikirano cyangwa kumwongera kugirana sawa ryama sibyo
kenze ko bagutekera bashaka ikintu ushyira mu nda nabe zufite inzara ushonje rimwe kabiri ahubwo kakanyeshuri gashasha wazanye kagakobwa twagize gutya turavuga ati rero noneho tugiye kubisubiramo neza nyine tubereke ko noneho ewana ibintu biba ari sawa aba ariwe unyiteretera ubwo uzi ukuntu byagenze uretse banza umpe nimero zawe sibyo nta kibazo kuko byarangiye muherekeje umuherekeza nkandi umuherekeza nkandi ako ubundi nibyo nkubwira ngo urinjije ariko twari turi mu isomo no sinari nigeze mbigisha guherekeza umuntu nukudo nubona ubutaha baje bakavuga batakubwiye ngo twize neza ngo nabigishije neza do uzanye nyine ibyo ngibyo ntago bindeze abaye cicici bayi byanyabyo bayi byanyabyo yabonekanya ubundi njye kwigisha barabigishije ko ari we nahaye ngo ubahere urugero bivuze yuko ugomba guherekeza umuntu njye nigeze nkubwira ngo umuherekeze ariko rero ingingo ya nyuma waratubwiye ngo niba utamukwiyeho akanimero ukabona byagenze neza mujyane mu mago rero yarambwiye ati kubera ko ari njye waguterese ngaho umuherekeze none se ko nakubwiye njye nanze gufata nimero ye kugira ngo nitabibona nabi harimo ibikoma harimo ibiki bidegede n'ibiki n'ibiki byose n'amapamba na shifu byose na gome nagombe wicara wisiba gutya kubera ko ntago wumva buri kanya nkugisha ikintu gihanagurika nigeze niba se yarakubwiye ngo mutahane ubwo mwagiye gusabana ndabyumva ntago twavuze ntago twabukoze kubera ko nyine nageze hafi y'urugo nuko ndamusoma gusa ndi cyane mfite ikigoryi noneho wallahi nigeze nkubwira ngo umusome se ase kubera iki wihereza ibintu umuntu ataguhaye kuki ugenda wihereza urugero nigeze nkubwira ngo ujye gukora politike na politike nyine nyange nahe nigize profeseri nagombaga gushyiraho akanoza ngendo kiki narwo nzongera kugira shefu wowe umva ugiye no kujya nyuma y'abandi uzaza ugira n'amanota make mu ishuri none nange nzajya mbatereta none ubatete mwirukane none mwirukane mwirukana nange mbajyana ujye guhangana n'ubuyobozi abayobozi se mangana nabwo si wowe uri gushaka kungora umva ye n'urutwe rubi nyanyako akusa ubundi yaferi wowe bimeze bite aka sitaje ntabwo umuntu yagasubiramo ndababara gishwa hano mu masa ubundi marine no kukwica zakwicisha muragira cyane mwana ewe aho we tetse wakubomora zamura gakeya giza harugo mbega udutoki yo akushaka samano we ntabwo nari nzi ko utunze ibyiza nk'ibi n'ibirenze turabigira ndanswe imyigaramishwaho kikimvaho si wareta ankuse none se uramakeya ameze gutya ntega nk'umase nyine reka ndyame neza ase ndakumasa mvanaho urwo rutwe mera neza nk'umase ankumana nyoko gushaka ibyiza birahenda koko mba reka nigenderaho naringiye wangomesha uzi ko numvaga neza neza wajyanwe ni marayika ugiye kubikorera shafu wibwira uramuntu ariko mwana dusubire yego mwana ariko sha mbega udutoki we kujya mara rwagasaro umenya aruzi ibintu we yewe ubundi wategura umunsi noneho akazamasa byanyabyo nanjye nkahita nkora videwo nkasha rero nganze mbitegure asifunda agera yura ndumva hari ikintu mfashije da akomari kandi nkubwira mwana kutumva kwawe ubu warifashe uragenda wenyine kwe
mwana mbarara ntunera umutwe ntunera umutwe mbabarira simutera umutwe ahubwo siyo bawumena ushaka iki oya reka nzehoba urabizi imisiyo twarayitangira umva pepe mbabarira winera umutwe wishaka kunzanaho ibintu by'ubwiyemezi ngo urumva njyewe niba naragiye bantumye nkakubitana na kiki akambwira ngo tugende twagenda nkasanga hari ibibazo kwanza nta n'ibintu birenze nayo ngiye gukora sibyo njye nagenzi ngo kiki aranjyanye sibyo turagiye tugeze yarambwira ngo nta marina uhari ngo yagira ngo twifate neza sibyo bigitangira numva amasasu sibyo nanjye ntabwo nabonye na kakobwa ngo ni marine kariya kadunyuri niko mwavugaga ngo mwifate neza muri kiriya kizu kituzuye niho mwaba mugiye kwifatira neza ako se kiki uyobewe ubwenge buke bwe nawe uri umuntu uciriritse ku buryo bakujyana hari njyewe nagiye kureba marine ntabwo nagiye ngiye gukora ibyo byose uri kumbwira sibyo ntabwo nari nabiteguye yaba mbiteguye nabura ahantu njya se njyewe urabona ndi umuntu uciriritse wajya muri kiriya kizu it's okay ngaho noneho ngo mbwira nabonyeyo marine n'undi mujama muremure wa madrede niwe washakaga ibintu bya password irabura ni ibintu birebire mana yanjye ibyo ndabizi kuko nari mpari oredi sibyo kuko nanjye nabonye sinyare ngenda nyikurikiye nsanga ni na hahandi pepe wari uhari ntiwagira n'ikintu dufasha nari gukora iki wari kubura n'ikintu ushatse kuko nta gikoresho wari ufite hariya hari hafitwe imbunda abantu babiri niyo bari bazifite nk'ubu iyo urasa uriya mugabo ntazi ngo ni igiki n'akariya gakobwa ke wenda njyewe na kiki na marine tugasigara duhanganye ahantu wari uri wihishe wari unaniwe kugira ikintu ukora ako pepe nk'ubu iyo banyica pepe ntabwo ngiye nzongera kukwizera kuko nta kintu wamfashije no kuba nabacitse nta mahirwe nuko nakijwe na bariya bapolisi tubona uko twirukanka wabacitse nyine ku bw'amahirwe ariko byose niwe wari wabyiteye na mbere ku njye hariya nta yindi choice nari mfite ibintu byose bibubireba nari ndi njyenyine ntumaho gabi ngo aze ahagera akererewe byanarangiye bana batwaye pepe ibintu byose ubundi uranabizi wiza kumbaza si byo it's okay ntari ibi ujye ugenda ntibakumva n'umutwe ni akazi kabo soka mugume gusa umutwe niba wumenye sohoka No, byagutunguye ko nabonye bisa nk'aho bitagutunguye ko wagezeho wishyuza amafaranga ntazi ngo nawe uri kwishyuza ibiki ubundi bariya bantu ntimuziranye mwamutaziranye se mukavugana kuriya ntasoni kariya gakobwa twahasanze ngo ni akamarine
Mvizi ko naje kugusaka igihe wari waragiye. Uriya niwe Marine? None. Nahageri wanya kabari unyakira ambira ngo ndi kumushaka gute kandi ari we. Ibasiyo. Ubwo nyine wari ubisi ko Marine hari. Kuki utambiye? Umva sokuntu byagenze. Gapi cyo gihe yaramfasha ramisha muri toilet. Rumba. Kiraza kineka imwe. Ndibyo ngije nago nshaka kubimenya ibyo nago nshaka kumenya ndashaka kumenya ibyabereye hari. Wari ubizi ko wari ugiye kunyereka Marine. Wari ubizi neza ko Marine hari. Urumva? Ahubwo ngiye ikintu ntibazaho. Ni gute twahageze ukambira ngo hari ahantu wari uhaze. Wahageze ute? Mese kuba nari impazi ni ibintu birenze. Hago birenze n'uko natembera hano hose nkaba nahamenye. Urumva? Ngiye rwose nta kintu nshaka kuvugana nawe. Okay, okay. Reka ibyo nibyo tubyihorere. Urabizi nta kintu ngewe birabi nari mbiziho gusa nuko nari nakubwiye ngo tujye kureba Marine. Ngiye nashakaga kwifotorera gusa. Urumva? Rero nungurwa no kumva haje hama. Nicyo warumva ni iwacu mbwira. Urumvanye iwacu unjyanye hariya ngo ugiye kureba Marine ushaka gufotora gusa. Ubuyomba mbizi ko twahamusanze. Niko ngereka reka kunchisha hirya no hino. Ngiye nagaruka kugucisha hirya. Ngiye kwanza rekana nakubwira. Ngiye tunumvikane. Sibyo. Ubundi kare kose sinzi nk'impamvu ubundi nakabaye nkundana nawe. Urumva? Kuko mfite ibimenyetso byinshi bigaragaza ko wowe utankunda ahubwo wirirwa ugenda ujya mu bandi bakobwa. N'undi munsi ntuzongere kumenyera. Ntabwo nshaka kugira icyo mba. Ndekura. Ndekura. Twumvikane. Ibyo please twumvikane. Mva nyine twumvikane. Ntabyo nshaka kumenya. Oh please wigende ariko. Eh utinjira iwacu. Ntaho njye ntaho njye please. Injira nyine gira gutyo. Nyine ngwino. Uretse nkinge aho. Uretse nkinge. Ndabiye bese kufite abandi bakobwa. Ndabizi neza ko ruguzenguruka mu dukobwa. Urumva? Kandi mfite n'ibimenyetso ura wikwirwa unyirukanwa. Sinkubone wongeye kwinjira hano. Urukundo nkukunda ni uku nguku uramaze, uramaze. Tekereza neza, nudatekereza neza ugasanga n'abandi bakobwa wirirwana nabo, wirirwa wirukankana nabo. Ese abaye bakobwa mu by'ukuri? Genda, genda, ntuzongere no gukomanga hano. Ugiye gute se? Gute se iki? None se ko Gabi yampaye uburenganzira bwo kuza aha ngaha kubera icyo wanga ko nyuma? Gabi yaguhaye uburenganzira bwo kuza hano ku kazi ko turi kumwe. Namara kumenya ko tutari kumwe. Uzibeshye ni unahunahune uza wihumuriza hano. Akumara inyama ntago. Egerayo. Ubizi ibintu twanyuranye meje bundi. None ni tekerezeho. Genda witekerezeho n'undi munsi. Marije wa. Ngiye ndi Marine nta kuba ndi Marine nago ugomba kwirirwa unyiruka nkaho uzumbeshya beshya nta soni. Mfite ibimenyetso n'undi munsi. Udashoboka we Marine ugiye muri siporo za siporo ntabwo arizo dukeneye kubera za siporo ntabwo arizo dukeneye muri kino gihe ukeneye kwiga kurwana urumva tunabwiye ngo unyigishwa njamo ukeneye kwiga kwitabara sibyo kwa kuba wowe uri umukobwa ntabwo ari ngombwa ngo ujye wataka abantu ahubwo se teshye bakwatatse witwara gute nganyereka bakwatatse ubundi wowe witwara gute ubundi nge ndabizi kumaneka amaboko ese nakora ibyo ntazi dadi oke kankwereke aho tunandimo gusoma tw'ukuntu umukobwa yakirwanaho sibyo reka mbikwereke basi uri ready se basi basi ukire kitire kurimo So, in the case you know, umba gutunze imbunda. Urumva? Bigenda bite? Ni gute ubyivanamo? Sibyo? Ngiye kugisha uburyo butatu. Urumva? Niba rero nko bagufateye imbunda, zari bigishoboka ari cyukora. Uranyumva? Twagiye none. Ugura manika amaboko. Kutayamanitse barakurasa, sibyo? Tuvuge ngiye nagutunze imbunda. Sibyo? Nimba umuntu yakwegereye gutya. Ubundi kirazira ko
umuntu agutunga n'imbunda kirazira ko umuntu agutunga imbunda kwegereye sibyo nimba kwegereye gutya ufite avantage kugira ngo mwikureho urabyumva eh twagira none ngiye kwirekana ka mbere ndeba none nimba umuntu agutunze imbunda gutya womeze gutya wabibonye iyo ubujije ahita kurasa ugomba kuba umuntu uri sharp ugira vuba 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 nyine uri sharp utajyanya kunyangura iyo ugeze gutya barakurasa sibyo gake uguruka nimba agutunze imbunda gutya ku mutwe bikuri ku mutwe sibyo nimba umeze gutya urava vuba umuzane ufata imbunda nyine umuzane inkokora yaba ari inkokora yahangaha yaba ari mu maso urumva bituma umuzane imbere sikwe wayibonye ngahindukira nkwereke nimba umuntu agutunze imbunda sibyo urabanza ugiye gute ku ruhande ubona uko kukuzana imbere aha nushaka kumukubita niyo mu maso ndadi pore pore tubona gupfutsera oya kanongere nde turi mu myitozo nimba inkubye ngo utere nkokora kikuzaho sibyo nese nyine tumbwiye ngo ndi kuzi okay nayo yaga none se ngiye kumutera yo nkamutera gakije nungire basa urumva nukugira gute ujya ku ruhande wowe ndeka mbikore aha twagiye akutere gakiye nkokora sibyo please aha twagiye I'm going to make a nigger. Nimba wumva yakwegereye akwegereye neza nyine uragira gutyo ugahita umuzana ugahita umuhereza wamuhereza hano wamuha hano ugahita umuzana gutya wabonye ugahita umuzana imbere wabibonye wakizajya wabikora murashe mekanike ndandi ngambyina ntabwo nongera agarayizeho oke twagiye umva akangaka tukareke ndakabashije akari kubikora bishaka oya dadi n'ose rwuseke uri guseke iki n'ukuri nako rogera oya n'ukuri ukuri uri kwitonda ngo ah nkagira ngo koko ndagukubita akoza mbabari mu ruzabi kubita reka nkwereka aka kabiri nono aka kabiri nako ko muri kurebana sibyo noneho atagutunza imbunda muri kuvugana ariko ubona ko yenda kungako uri mu muhanda ari umuntu ukubangamiye abakoga benshi niko bakunda gukoresha sibyo abakoga benshi akunda gukoresha gusa njye ntabwo nabwo niba ntarishye nagushakaho ariko ushaka kumuvaho mu mahoro ntabwo umubwiye nabi ngererengererere wari bibi ahubwo umwiryaho sibyo gake gake ukamwegera ukaba yatuje ugahita umutera iki ivi ryaheye ntuhavuge urabihoreje uhita ugira gute umutera ivi ahita yunama ahita amera gutya ushatse n'umutwitu umwongeza mu iki ivi ryo mu maso sikwe asubira nkwizere ngo uhe marimba barishe ntabwo mbikora ibi noneho ni seriye yego tamenera banki oya twagira buretse zibura kuburetse akubura kumana ibi ni iki koko kumana nagira gutya ngo ngeze mu mukobwa ah buretse ugiye mu mukobwa sibyo buretse sibura gutya nukuza reka none reka tubyactinge none sibyo nyamara iyi nkino cyo mu kabari kiri kuza kikwifatisha dadi ndakwishe akumane ntabwo ese dadi nawe uretse igikabyo ubwo urababaye wari wunawe nawe kubukije koko wajya ukura ibintu kuko utari mekanike basi pole ukozaho ntabwo ukubita bya nyabyo nyine ngo nahise ubwo n'umuntu uzanyataka nzakozaho oya akana ko tugasimbuke magurutse ako dadi nawe ntukajye ugira ko igikapu
Ujya kuzana ukuboko aba yabonye kukoze mu kuma sibyo aho ugomba kumutanga kwirukanka so in case noneho agufashe gutya wabibonye gutya urabona ko gukuno ntago akurira imbunda nta no kuno wamutera inkokora imbaraga z'abagabo imbaraga nke z'abagabo ni hehe ni hano wihakura se ugira gutya shaka ukuntu uzamuza mu mujye ujya ushaka nyine ukuntu zamuza mu mugere uko nyine uje buretse fatisha kora guti nyinda bigenza gute aha gute eh neza dukumva ukatukubita mugiye aki mu bubare bwa hano urumva ukora iki oya aba yandashe dadi oya nimba mu kubisano ubwo nyine bita imbunda imbundo ituyifata undi muntu ugomba kwifata ukayigiriza imbere yawe kuko kugufatira mukabirwanira urumva ahanga ufite burije kujya gute yo kwihindura oya kumutera undi mutwe meretes nimba nkubwiye ikintu kibanza utone hari kunwa na gite uhita upfa gukubita wowe utugira gute ako dadi nayo kire kigikora nagutiye nago na kibazo icara basi twagiye gakore bwa nyuma twagiye sibyo nimba sona kufata nimba yakwegereye sibyo Uriza muzaye mugere? Ha. Aha. Aha. Ha. Ndagusuka nanya. Batsipo. Ubone gutina kuko nini. Tadi basipore. Oya, birarangiye nzakuzanira umuntu kwigisha. Mbadade mugiye. Kanya muri sport Shamba bari umuntu uzabikoreraho Shora mwana ni mekanike no kuri kimana Hako kizabimenya kizayimenya nubwo kiba kiri kuntungura era niko kizabatungura Tsubuno niyo mwereke ingi iyo nono kita nkura menye ari kurahira se nje kuramakora